Abatojwe mu mudugudu wa Ngobagoba mu kagari ka Gaseke mu murenge wa Nyange mu karere ka Ngororero baratabariza inzu yatujwemo abatishoboye batangiye kwangirika ndetse no kugwa igihe gito zimaze zubatswe, ndetse bakaba bamaze n'igihe gito bazitujwemo bakaba barabuze ubushobozi bwo kuzisana. Kenshi na kenshi mu Rwanda hamaze igihe kitari gito hagaragara ibibazo by'abasigajwe inyuma n'amateka bagiye basanirwa inyubako zabo cyangwa se bagiye bubakirwa inzu, gusa bikanagaragara neza ko nyuma y'igihe gito zagiye zigaragaza ibimenyetso byo kwangirika ndetse zimwe na zimwe zikanagwa. Biri no mu bintu byanagiye binatera impungenge by'umwihariko abaharwa zino nzu, cyane ko nyuma y'uko bagiye batakambira ubuyobozi bw'inzego z'ibanze mu gihe izi nzu zabaga zaguye batabonaga ubuvugizi ndetse batabonaga kivugira kugeraho bijya mu itangazamakuru, hanyuma akarere runaka kagatanga ubusobanuro kuri icyo kibazo. Byagaragaraga neza ko kimaze kuba ingutu muri rubanda. N'uyu munsi wa none izi nzu bivuga yuko zubakirwa abatishoboye, muri raporo zagiye zikorwa mu bihe bitandukanye zagiye zigaragaza neza ko izi nzu ziba zitujuje ubuziranenge, bikaba biri no mu bintu byagiye biziha n'ubudahangarwa budahagije, ku buryo mu gihe gito igihe zabaga zitujwemo nyuma y'igihe gito cyane zabaga zangiritse mu buryo bwose bushoboka, cyane ko zinangirika nabi cyane zigatangira zigwa uruhande rumwe. Binagaragara neza ko ari ikibazo gikomeye cyane cyagaragaye mu myubakire yazo. Leta y'u Rwanda ivuga yuko ingengo y'imari yerekeza mu kubaka ano mazu iba ari ingengo y'imari ifatika, gusa kampani zitsindira amasoko yo kubaka ano mazu byagamaje kugaragara neza ko imikorere yazo idahwitse, aho n'ubundi zikunze gukoresha ibikoresho bike bikarangira inzu zangiritse kandi n'ubundi zaragenewe kubakishwa n'ibikoresho bihenze kandi bikomeye. Gusa ngo bimaze kugaragara neza ko imyubakire y'izi nzu irakemangwa cyane cyane bishingiye ku makampani cyangwa se kuri sosiyete z'ubwubatsi zikunda gutsindira amasoko yo kubaka zino nzu, kuko ibikoresho biragaragara neza ko batabikoresha uko byagenwe. Leta y'u Rwanda by'umwihariko ishinzwe kugena ingengo y'imari yerekeza muri izi gahunda, biragaragara neza ko igomba kwiyongerwa kandi igakurikiranwa amafaranga atangwa yaba mu buryo aza cyangwa se asohoka, akubaka izo nyubako cyangwa se n'uburyo zirangira, bagakora ubugenzuzi ku nyubako ndetse bakanagaragaza neza ko inyubako zubatswe mu buryo bw'ubudahangarwa, cyane ko uyu munsi wa none kampani cyangwa se leta z'ubwubatsi zipiganira amasoko yo kubaka izi nyubako zitajya zikurikiranwa nyuma yo kubaka izi nyubako, kuko bimaze kugaragara neza ko iki kibazo kimaze kugera ku rwego rwose rw'igihugu, akaba ari ikibazo kinahangayikishije by'umwihariko abagenerwabikorwa. Nshuti bakunzi, mudasaba gukurikirana amakuru n'ibiganiro byacu hano wisanze ni Taifa Rwanda, udukurikirane ubane natwe. Nitwa Eliza Taifa, ndabashimiye cyane. Imana ibarinde kandi ikomeze ibane namwe.